urumviza miliyoni 100 narazishyuye banki irazitwara n'umutungo wanjye ubu tuvugana barayiwutwaye n'amafaranga asaguze gucyamunara nayo bwayo nayo barayatwaye nubwo ngo uburyo mbayeho ni nk'ubufimu kwa 11 hari umuntu wanyishyuraga miliyoni 400 nshaka 150 hari n'uwampaye miliyoni 500 hari n'uwaza akaguha 600 nakorewe discrimination cyangwa se nahawe akato ndatotezwa nkorerwa n'icarubozo mu mitekerereze biragoye kubisobanura ariko iyo nkuruye kareba situation y'ubuzima mbayemo amadeni mbere y'abantu no kubona tike sigaye ntega bisi no kubona tike ya moto ni ikibazo kubona tike ya bisi ni ikibazo kubona amafaranga yo kurya ni ikibazo kandi ibyo bintu byose urumva nta kuntu wafungirwa amazi n'umuriro nguvuga ngo uzabaho neza fungiwe inzu inzu bayinsohoyemo amafaranga asaguse mu cyamunara barayatwaye barafunze sohoye mu nzu nk'amayibobo ubwo mu by'ukuri urumva ubuzima mbaye wari ubuhe usibye ko sibye ko ari imana yonyine ibikirinda umuntu ivuriro ever life nahivurije umwijima mivuriza n'iby'amabanga y'abashakanye bankoraho riraka n'abahanga pe ivuriro ever life rikorera Nyabugogo ku mashyirahamwe rimaze kuba ubukombe mu kuvura indwara bakoresheje imiti y'ibimera kandi itunganyijwe neza mu buryo bw'ibinini poudre cyangwa liquide mu ndwara bavura twavugamo kurangiza vuba no kubura ubushake indwara zifata abadamu igwingira ry'igitsina umwijima impyiko diabete igifu amara umutwe asima abifuza kuva ku biyobyabwenge nabo barabafasha kandi cyiza nuko aho waba uherereye hose ku isi imiti yakugeraho kuko bakorana na DHL ibihe byiza mwe mwese mukurikiye Kwezi TV muri mu Rwanda abadukurikiye bari mu bice bitandukanye by'igihugu ariko n'abari hanze hirya no hino ku isi mu bihugu bitandukanye bakurikira Kwezi TV uyu munsi turi kumwe n'umumama umwana wa kiza kiri mutoya agatera imbere ari umama mutoya ariko uyu munsi akaba ari mu bibazo bikomeye by'akarengane yitwa Kwizera Jolie Claire mu kiganiro gito twagiranye imbere yuko tujya kuri kamera yambariye amateka y'uburyo yageze ku bintu byinshi bifatika ba mu nzu nziza ariko si n'ubwa mbere hari agiye mu itangazamakuru abantu bigeze kubona umuntu mu myaka yashize ugeze kugira inzu yakodeshwaga n'umugabo w'umunyaritereya hanyuma akaza kwanga kumwishyura amafaranga yamwishyuraga agira ngo yabone ibihumbi bitatu by'amadolari buri kwezi ntamuhe amafaranga y'ubukode ariko n'inzu akayimwima ndagira ngo hari Jolie Claire tuhera aho ngaho kugira ngo abantu baze kumva neza umuzi w'ibibazo byawe ndetse n'uburyo wagiye ukubitika mu ibyo bibazo kuza kugera uyu munsi ariko twizera ko inzego nkuru z'ubuyobozi bwacu ziza gufata icyemezo gishobora gutuma uyu mumama turi kumwe uyu munsi ashobora kurenganurwa ibyo yaruhiye ntabibure ku maherere murakoze Theo ndabashimiye ko mumpaye uyu mwanya shimiye n'abaduteze amatwi cyangwa se bari kurikiranye ikiganiro cyacu nibyo koko nitwa Claire Jolie abandi rwiyemeza mirimo ariko ubu none hatuvugana ndi mu buzima butanyoroheye kubera ko ndi umushomeri bitewe n'akagambane nakorewe mu gihe cy'imyaka itatu ishize uhereye icyo gihe wavuze uwo munya Eritrea yaranyambuye amafaranga y'ubukode inza akamera nk'aho yari yayigiziye birangira nyambuye amafaranga agera muri miliyoni 18 ubu ngubu tuvuga niyo mubaramo ko andimo y'ubukode kuko yanyishyiraga 300 by'amadolari hanyuma igihe kiragera kubera ko umuntu wari umukingiye ikibaba cyangwa se umumetre wari uri muri iyo kese twari duturanye witwa Gashagaza Philibert ubu ngubu baracyari umumetre wemewe n'amategeko ariko yigize kubaho investigator muri ombudsman muri office urwego rw'umuvunyi ndumva ariho yabanje kuba gukoramo akoramo igihe gitoya birangira ahindutse umwavoka wikorera ya uyu mugabo rero ntabwo nari narapanze kuzabaturana nawe cyangwa se ngo mbe nazagira nawe ibibazo ni nk'uko umuntu uwo ari wese ashobora kuba yakwicara agatekereza umushinga wamuteza imbere agahitamo icyo gukora ugahitamo na location ugikoreramo ndetse bikarangira ufashe uwo mwanzuro niko nisanze rero ndi Nyarutarama tension yanjye ntabwo kwari kugira ngo nturane na Gashagaza cyangwa n'abandi bantu tugirane ibibazo
ahubwo nisanze nagize ibyo byago byo guturana n'abantu tutumvikanaga navuga yuko hari ubuyobozi bwibanze bwakingiye kibaba abantu dufitanye ibibazo ibi byari amakimbirane byakomeje kuba byarakemuwe n'inzego z'ibanze zibishinzwe zikabakingira kibaba kugeza ibibazo bihindutse ibibazo birebire mu byukuri ibibazo nani fitanye n'uwo mupangayi njera gusesa amasezerano kugira ngo amvire mu nzu nka landlord inzu nyisubirane nyibyaze umusaruro hanyuma nawe avemo nk'umupangayi rero birangira ubuyobozi bunsunikiye mu manza kuko bakoze raporo n'umurenge icyo gihe executive wariho icyo gihe bamwitaga Patricia harya buri nyarutarama ni muri Remera executive bamwitaga Patricia hanyuma umuntu wakoze raporo yo kunjyana mu nkiko bamwita Eugenie uwo mu Eugenie navuga yuko ari we wamemukiye kuko yari hajya bamwita abasekretari cyangwa ni affaires sociales yarashinzwe icyubwo yarishinzwe imibereho myiza y'abaturage yego affaires sociales Eugenie cyagiye ndumva Patricia nawe we ntabwo nigeze mbumubona personally ariko yariwe muyobozi icyo gihe noneho bihorana nuko ngo yari ari muri vacance noneho Eugenie ari we wari in charge acting ari we wari in charge ku murenge ndamubaza se Eugenie kumpaye raporo ivuga yuko ikibazo cyanjye n'uyu mupangayi wanjye kinaniranwe hehe kandi ibigaragara ari uko nishimiye uburyo nkorana nawe kubera ko atanyishyura neza nkuko mbishaka icyari kigendera ari ukugira ngo sesa nawe amasezerano muhe iminsi y'ineguza mvire mu nzu ni nahe mananiza yaba arimo yatuma umpa raporo ivuga yuko ikibazo wacyakunaniye kandi n'uwo nareze ubwe atarigize yitaba mu by'ukuri izo nzego zose nagendaga muregamo uwo mugabo ntiyitabaga ahubwo hitabaga umugabo witwa Paul Emile Mucyo uwo Paul Emile Mucyo maze kubona ko arimo gukora ibintu bijyanye cyangwa se bihabanye n'amategeko y'abanyamwuga baba avoka nshaka gushakisha amakuru y'uwo mugabo menye uyu mugabo Paul Emile Mucyo ni bwoko ki nibwo nagiye kubaza amakuru yo muri mu rugaga rw'abavoka urugaga rw'abavoka rurambwira ati uyu mugabo amaze imyaka igera muri ibiri ari suspendi donc yarahagaritswe mpitangira amatsiko ndavuga kumbe umugabo wari urimo akurikirana ibibazo by'umupangayi wanjye nawe ubwe arimo arako ariyitirira umwuga akora kandi awukora yarahagaritswe nuko biba ngombwa yuko uwo mugabo nawe ubwe aba involved muri iyo kesi nshaka kubikurikirana ndavuga ni uyu mugabo nawe ubwe ni ikibazo ngomba gukurikirana kugira ngo menye what is behind urumva umuntu ukora umwuga yahagaritswemo ikindi kiba gikurikiyeho ni indomo akorana n'indonke akaba yakoresha ibinyoma kugira ngo icyagambire kuba yakora cyangwa se kugeraho akigereho ibyo aribyo byose nta nzego zitagira abayobozi mu gihugu cyacu ariko nta n'inzego zishobora kuba utasangamo abantu bashobora kuba bakoresha ububasha bahabwa n'amategeko ku nyungu zabo bwite ndumva ariyo sinayo nabivuga yego aha noneho igihe kiragera mburana n'uyu mugabo urumva nagezeho njye na mu karere njya kubazayo ukuntu nabigenza bati turabona nta kintu twabikoraho ugomba kujya mu nkiko njya muri RIB bati ibi bintu turabona ari ibibazo mboneza mubano nta kintu twe twabikoraho twakugira inama yo kujya kuregura uyu mugabo mu nkiko ndabase niba mboneza mubano umuhesha w'inkiko akaba yaramuhaye iminsi y'integuza akanga kubikurikiza igikurikiraho niki nkanjye ushaka inzu ngo uzajye kumurega ngo abanyamahanga ngo bararushya ibintu nk'ibyo ngibyo nuko birangira ngiye mu rubanza kumurega ndamurega mburana nawe bitwara igihe kinini cyane bintera ubukene icyo gihe rwose byanteye ubukene bukabije mbaho nabi kuko icyo gihe watangaga amafaranga kandi ahubwo uwo yakayaguhaye buri kwezi ariko atari kuyaguha yego nuko bikubitana noneho nuko covid yarije covid izandi muri icyo kibazo cy'ubukene uwo mugabo yanteje hanyuma n'ibibazo bya covid nabyo biraza ngira nubwo nsorwa mu nzu bati rwose va mu nzu ntabwo urimo kwishyura kigenda nari ndimo amezi menshi cyane ubwo nawe naho wabaga yego
nigira inama ndavuga rya nta kindi kintu nakora reka mfata ibintu byimurira imbere y'iwanje ko nayo ndi mahitamo sigaranye umugabo naramureze inzego zirabizi ariko nta myanzuro y'urubanza irasohoka kandi yagombye kuba yarasohotse ubwo rero nta kindi kintu ngomba gukora usigiye kujya gucumbika he imbere y'iwanje nuko rero nisanze nimuri ibintu imbere y'igipango cyanjye abanyamakuru muri baraza bakavaringa iyo nkuru ndabyibuka yuko inzego zibishinzwe cyangwa se zo hejuru zamanutse zikumva ikibazo cyanjye mu minsi 6 kikaba kirakemutse inzu nkayisubirana nubwo inzu nayisubiranye mu by'ukuri damages cyangwa se igihombo byanteje uyu munsi biracyari ingaruka by'uko noneho nagezeho niyo nzu ndayibura ubu ngubu nkaba narayisohowemo noneho burundu noneho wa mugabo witwa Gashagaza Philibert waburaniraga wa mugabo ari bubigizemo uruhare ahanini ubu ngubu umeze nkaho noneho nayisohowemo ku ngufu noneho mu buryo buri legal cyangwa se bwemewe n'amategeko bitwaje cyamunara yabaye ikozwe na banke wunguka bavuga yuko ngo mbarimo amafaranga ariko mu byukuri iyo cyamunara ikaba yari yabaye namaze kwishyura umwe reka icyo tukigereho uraje ugiye mu nzu yawe uyibayemo wari ufite amafaranga agomba kwishyura banke ubwo birumvikana buri kwezi ubwo nkurikije uko wabisobanuye mu gihe wagombaga kwishyura banke hari uburyo utishyuye neza kubera ko wagize iyo krizi watewe n'uwo munyayeritereya n'uburyo atakwishyuraga ahubwo uri mu manza yego hanyuma ubaye muri iyo nzu banke ntabwo wakomeje kwishyura nk'uko bikwiriye hanyuma biza kugenda gute rero urakoze cyane Theo rero ikintu cyakurikiyeho muri icyo gihe cya covid nyimara kubona kashe mpuruza ko hari abazi icyo gihe dusanga amafaranga andimo uyu munsi turamutse tuvunjije agaciro k'idolari aho kageze ni miliyoni 18,222 ubu none aha niyo mafaranga angomba rero nahaye akazi abahesha b'inkiko batandukanye buri muhesha w'inkiko akajya asubiza dosiye ambwira yuko ngo umugabo witwa Gashagaza Philibert yamubwiye ko umukiriya we ngo nta mitungo agira ngo ari umunyamahanga utagira imitungo ariko mu by'ukuri twari twarabajije muri RDB baduha amakuru y'amazina ya kampani yiwe ari we nyirayo 100%. Ariko naho tugera dutungurwa buri uko tugiye tujya gusura ayo makampani tugasanga aba babakozi baracyari babandi izina ryarahindutse kampani yayikuyeho akayandika ku wundi mwene wabo w'umunya Eritrea ibintu bigeraho rwose byose byikuraho kumugaragara aracyahari ariko bakorera mu Rwanda uwo mugabo aracyahari na nimero yicamo yewe nabonye ibintu by'ubya ibintu bijyanye no kurangiza urubanza rw'abahesha b'inkiko binaniranye nitabaza umurenge nandikira umurenge inshuro ebyiri mbasaba yuko bamfasha kurangiza urubanza cyane yuko umugabo aragifite adresse y'ahantu yakoreraga mu by'ukuri navuga yuko umurenge wandangaranye warandangaranye ndi ndangira crise noneho yo kuba nabarabayeho ubuzima noneho bubabaje kandi nakombye kuba narabonye ubutabera rero nigira inama yo kurega uyu mugabo muri ribu umurega nsaba ngo nibura bamushyire kuri stop list hanyuma abanze anyishyure kubera yuko nagaragazaga yuko agiye kwepesha imitungo kandi gukwepesha imitungo numva ari icyaha kiri penal ndavuga ntahari wenda ishuwa yonyine isigaye nuko wenda bashobora kuba bamushyira kuri stop list kubera ko akunda gusohoka igihugu nibura bazamunyishyurize hari igihe ashobora kuba wenda yanemera mediation wenda nubwo atayampaye amafaranga ako kanya ngo yampe icyarimwe niba agenda yampa buhoro buhoro mu bwumvikane runaka twagiranye noneho bikubitana nuko uwo mugabo sinzi ntabwo nzi mu by'ukuri umuntu wihishe inyuma y'ibi bintu ariko gye umuntu yaraje aranyibwirira ati umuyobozi wa Eri Rwanda ni kiriya kigo n'ubundi ni cy'abanya Eritrea ngo umuyobozi wa Eri Rwanda ngo ni inshuti cyane n'uriya mugabo wanyambuye amafaranga ngo ni ugenda yitambika ngo akagenda abwira abantu ngo uriya mugore mumureke ibibazo byiwe donc hari ukuntu umuntu ashobora gukoresha rangaje agaharabika umuntu noneho kubera yuko ubundi bajya bavuga ngo power is money iyo umuntu akuvanyeho kapasite yo kuba watunga amafaranga mu gihe runaka ugiraho rwose ukamera nk'umunyabibazo koko ubwo nyine bakajya bagenda nyine bancomeka mu zindi nzego baturiya mugore ntashobotse ni umujura niki donc nta mazina batanyise banyise umujura banyita escrow banyita hejuru y'ibintu byanjye
nari mfitiye uburenganzira birangira noneho mbuze urwego rushobora kuba rwakumva ikibazo cyanjye ariko ndakeka yuko icyo kirego natanze muri ribu kimaze n'imyaka itatu nta mu byukuri nta bushake bwigize bubaho kugira ngo yukoze follow up se yukoze follow up wenda ngo umvaho ikirego kigeze bakugira ngo iki umuntu ugifite bamwita Jire uwo muri bu witwa Jire merutse kumuvugisha arambira ati ibyo bintu ndumva nabyibuka ngurumva rero ntabwo mbizi mu byukuri pe kandi mu byukuri uretse nibyo ngibyo ndiye ntangazwa cyane no kubona ikirego natanze ikirego ntanze muri ribu ku giti cyanjye kiba negrije nyamara undeze nubwo yahamagara kuri telefone batijori adukoze ibi ngibi ribu hitiza igahita imfata ikajya kumfunga bivuze ngo ibyo byose hari image mfite cyangwa se wenda hari irindi banga rikoreshwa kugira ngo wenda ibibazo byanjye bye kumvikana iby'abandi byumvikane simbizi ariko nakeka iyo byose bigenda byicwa n'ubundi na babantu nagiranye nagiye ngongana nabo z'inzego zibanze n'uwo mugabo twagashagaza umeze nkaho ari influencer muri neighborhood ushobora kuba yabwira abantu akoresha ya system ya munyangire baturiya umuntu mu mureke ni mu mwanga ibiki n'ibyo ariko mu byukuri ari ibintu by'amatiku n'amagambo by'amakimbirane mfitanye n'abantu biri personnel bitakagombye kuba byaba involved muri finance mu bibazo byanjye biri financier nuko ubwo igihe cyarageze rero noneho nabantu nagendanaga nabo ukabona ko abantu bagenda babanyangisha na famiye igihe kigeraho noneho sigara ndi genyine abantu bancikaho abantu bakaje bambwira batubwira kugira amahane batubwira yuko nyine ukumva gahunda no kubanza kungira nyakamwe namara gusigara ndi nyakamwe noneho bakankora icyo bashaka babigezeho rero nibyo koko ejo bundi mu kwa 12 hageze uyu mwaka ushize 2022 ukwezi kwa 12 kugeze hari hasanzwe hariho projet gukora umuhanda wo muri quartier urumva umuhanda wo muri quartier nkandi ufite umutungo bya byose umuntu nta muntu utakwishimira iterambere byo muri quartier iyo propose iraza baravuga bati rero buri muturage wese azajya yitanga uko ashoboye atari ko azajya yishyura nibura ubishoboye azajya atanga miliyoni ku giti cyanjye numva miliyoni zisa amafaranga menshi ndavuga ni ibintu byiza cyane nanjye nzayatanga ariko natunguwe no kubona uyo proje y'uwo muhanda mbere ho gato yuko itangira nari ndi muri komite y'abakoordinator y'abashinzwe imigabo n'imigambi y'uwo muhanda admin yari Gashagaza Philibert hakazamo undi mugabo duturanye witwa Ntaganda hakazamo undi mugore witwa Nyirabunori Theodosi n'umugabo we Ntaganda nawe na madamu we na Gashagaza Philibert n'undi mugabo witwa Benjamin havuga Imana Benjamin nawe waje agura nyuma donc ahamaze nk'imyaka 4 ahaguze uwo mugabo witwa havuga Imana Benjamin ni engineer ndumva ari mu bintu bya construction field hanyuma urumva twari nka group y'abantu batandatu dutangira noneho gukora projet tukajya dupanga ibintu bya zoom meeting guhura nk'abantu b'abaturanyi especially nyine abacoordinators urumva nange banshyizemo byo byose ari kizere bari bangiri nuko noneho agatotsi kaje kuzamo nyuma urabona imiterere ye ya parcelle yanjye ifatanye neza niyo kwa Gashagaza duhana imbibi nk'uko ushobora kuba ufite ikibanza ukaba uhana imbibi n'abantu benshi batandukanye umuhanda musangiye mwese ugaragara uri claire kuri map none Gashagaza Philibert we agashaka ko habaho umuhanda uri prolonge uri ugomba kuba extended kugira ngo ugere kuri extremite ya parcelle yiwe ubwo afite parcelle zirenze imwe ni wabo nyine yego bafite ama parcelle zirenze imwe noneho we agashaka ngo uwo muhanda nuramukunaci unagiye uce ku butaka bwanjye gusa udakoze ku butaka bwiwe mwari magambo uwo muhanda ugera ku bibanza bye utwara ubutaka bwawe gusa bwanjye gusa kandi nta ngurane ibyo byazanye amakimbirane rero birangira akarere kazanye GPS baravuga bati rero madame Jolie ubutaka bwiwe ngubu bati kandi ibintu ari kuvuga ni ukuri bati umuhanda musangiye ugarukirana imbere y'ibipangu byanyu mwese bati mwebwe ikintu mwakora
muzakora umuhanda ugira aho mwese mwumvikanye nyine none none muramuka kamushatse ko extending umuhanda ku butaka bw'umuntu runaka mukore expropriation mu mwishyu bati hoya bati tugomba gukora umuhanda akondisiyo yuko tugomba gukora expropriation ku muntu wari we wese urabyete wo imiterere y'uwo muhanda n'ubwo butuhageze ni keji 282 no muhanda uturuka kukabare gahare hari apartment yitwa Elizabeth apartment opposite ya unahantu hahoze zen zen restaurant uwo muhanda urazo gaproronja wagira ahantu ku ipoto imbere yo kwa gashagaza ugahitumanuka hepfo ahantu hari kinamba kijya kibagabaga noneho niho muhanda urugarukira mu byukuri yiza kuba ari umuhanda wapanzwe neza mu buhe mu buryo burambye hagomba kuba expropriation y'abaturage bari hepfo bamaze agera nko muri 3 cyangwa 4 kugira ngo umuhanda ugende uprolonge uhere naya kaburimbo igera igera hehera hano kibagabaga yego ariko bo usanga tagati bari bafite kwari kugira ngo bampombye gusa donc urumva ibintu byose haba hari impamvu ariko mu byukuri ubona tagati kwari kugira ngo bampombye papazi yo muhanda birarangiye bazakora ibindi nyuma kuko mu byukuri uramutse urebye uburyo imbaraga zatangira imbaraga zo gukora umuhanda zatangiranye na cyamunara y'umutungo wanjye reka buretse buretse gatojori ntabwo turagira kuri cyamunara umuhanda wutubwiyeho utubwira ko tubwira ibyo uri amya Eritrea iki cyamunara tuzi kwigeraho mu kanya ubutubwiye uburyo wageranye amakimbirane na gashagaza ashingiye ku muhanda yihuzaga ko ugera ku butaka bwe amase bw'iwabo unyuze mu butaka bwawe kandi batabukora expropriation akareka kabijyamo kagaragaza ko butaka ari ubwawe bakoresheje GPS hanyuma bakagaragaza ko uzakenera ko umuhanda uba prolonge az expropria nyirumutungo ari we wowe tugezaho cyamunara wahita uyivuga ko ntabwo urayegera ngo uyitubwire uko yaje ahubwo reka tuyigeho ubu ngubu cyamunara yaje kuzita okay cyamunara yaje rero urumva hamaze kuzamo iyo conflict ya disagreement y'uwo muhanda kagashagaza ahise avuga ati niba ari ibyo urimo kwitwaza batuzasaba land center ikosoza ubuso cyangwa se ikosoye icyangombwa cy'ubutaka bwawe ndava ni mi turi kugashagaza nubwo waba uri metre kajana ni gute wafata ibintu bibiri ibirango by'imbibi biri ku mapuro mpamo naguze mu butaka bw'abaturage bwari bwanditseho succession ubwo butaka bigaragara ko ntigize mbukosoresha ubuso cyangwa mbuhindure mu buryo bumwe cyangwa ubundi inzu yawe wari yubakiye ntabwo waguze ikibanza uri yubakiye naguze ikibanza ndi yubakira ariko ngura sinigize nkoraho ikintu bijyanye na modification kukosoza ubuso ni ukuvuga ngo naguze n'abantu baho icyo cyangwa mo cyari cyanditseho succession iyo succession nyihabwa n'urukiko urukiko rwemeza yuko waguze uwo mutungo byandikwaho numva ari 2013 ubutaka mwandikwaho gutyo noneho gashagaza ati tugomba gusaba land center ko bagomba kuba bakosora ubuso bw'ubutaka bwawe bagakatamo umuhanda ndavuga nti rero reka nkubwire niba ukeneye ko bakosora ubuso bw'icyangombwa ntubwo nawe uzazana icyanyu babikosore byose noneho uwo muhanda utange metero runaka nanjye ntange metero runaka nk'abantu bahana imbi ahita agira umujinya ahita anyanira kuko yari group admin ahita anyanira kuri iyo group WhatsApp ya group mwapangira iby'umuhanda yego noneho na group WhatsApp y'abaturanyi b'umudugudu wa Kangondo nayo mpita mbaho anire kuko nawe yari admin ubwo hari mu mwaka wa 2021 ubwo mwaka wose urangira ndi anire mu mwaka wa 2022 nawo urangira ndi anire utazi ibiri gupangwa ku muhanda bigeze muri November umuturanyi witwa amitandera dukomeze zira singoga cyane uwo muturanyi duhana imbibi munsi arambira ati Jori bati tugiye gukora umuhanda bati hari abantu bari bansabye yuko twakongera kuri group WhatsApp twakora contribution kugira ngo ujumenye amakuru ajyanye n'uyu muhanda avuga nti yes ni byiza sinzi impamvu bare bana baranankuyeho ntibyaba byiza noneho munsi mushyizeho nkamenya ko amakuru ateye kumbe ni ibintu byari byarapanzwe kugira ngo uwo muhanda bagiye gukora noneho bapanze donc bapangiye projet umwaka urenga ntahari noneho uhita utangira na cyamunara ntabwo cyamunara urahita ubwira oh sorry gatoyi urumva ngo banshyizeho mu mpera z'ukwezi kwa 11 kwa 2022 yego mu kwa 12 mpita nakira ibipapuro by'icyamunara
ubwo ni bya banke bya banke banke yo weekend nibwo noneho bahise bafata ibiti byari biri nyuma y'igipangu cyanjye bahita babirandura cyamunara gerageza umuntu ukurikiye yumve ashaka kuvuga ati cyamunara niba ya banke ihurira he na n'umuhanda byapanzwe gute sankugerageza kudusobanurira nanjye bwanje byarangoye kubanza kubyisobanurira ariko ndamutse nsoba nkubwiye mu magambo makeya yuko proje y'umuhanda yamaze imyaka ibiri turi kuyigaho ukabona n'uburyo yahise ishyirwa mu bikorwa mu kwezi kumwe cyabonara amategeko nako amatangazo cyamunara asohotse hanyuma cyamunara ikarangira muri uko mu kwezi kwari guteganijwe n'uwo muhanda wuzuye usora guhita ubihuzwa nawe kunyumvira igisubizo so nyacyo reka tujye kuri cyamunara cyamunara turahera ku gaciro k'inzu yawe gaciro yari ifite hanyuma tujye kuri banke uburyo mwananiranwe kugira ngo kwishyura byange agerweho cyamunara unatubwire uburyo cyamunara yakozwe n'uko yagenze murakoze rero ukuntu cyamunara atangiye urumva amategeko n'ababwiriza cyamunara asohotse asohoka ku itariki 22 z'ukwezi kwa 12 amaze gusohoka urumva iyo ayo matangazo yasohotse babimenyesha akagari n'umudugudu byo byose na nyiri guterezwa cyamunara nkibibona rero nihutiye kwegera banke n'umuhesha w'inkiko menye ingano y'umwenda mbarimo nangahe banga kubimbwira none ndababwira none se basimwanyemerera none nge nkigurishiriza noneho mukampa igihe runaka nkigurishiriza ko muzi ibibazo nahiwe nabyo ibyo bibazo nahuye nabyo byose narabakomunikaga nkababwira uburyo uriya mugabo yanyambuye ariyo mpamvu ngenda nishyura ruguru ntege nkanababwira n'impamvu covid nayo yabaye ikindi kibazo hari n'indi baruwa nabandikiye mu gihe cya covid bakimara structure yabasabaga amafaranga y'ingoboka nayo barayanye ubona ko mu by'ukuri banki kimwe yari igamiriye kwari ukugira ngo bamfatanye n'iyo situation ari ndimo nanizwe mu buryo bushoboka bwose kugeza nterejwe cyamunara ubwo restructuring bampaye yari yanditseho miliyoni 30 ku itariki 25 z'ukwezi kwa 11 2020 yari yanditseho gusubika kwishyura inguzanyo inguzanyo no kubarirwa inyungu mu gihe cy'amezi ane nuvuga ngo tubaze amezi ane guhera mu kwa 11 kugera mu kwa 3 niho amezi ane yagombaga gushira ku itariki 25 z'ukwa 3 2020 noneho ku itariki 16 z'ukwezi kwa 3 banki yamenyesheje yuko mbari mu mwenda wa miliyoni 34 y'imisago noneho ndibaza se ko amasezerano yanditseho yuko ari ukunsubikira bakamara restructuring kubera ari amategeko ya Benel yari yasohotse ibyo byose ndumva baranafinansaga amabanki yahaga abantu nkatwe facilities ndavuga izi miliyoni enye zivuye hehe ko amasezerano twagiranye yo kusubika kwishyura inguzanyo ibyo aribyo byose adashobora kuba yarenga n'ubundi ngano y'umwenda isinyiye kuri ino restructure nuko ubwo igihe kiragera urumva ni nk'umu auditor wa banke banyoherereje icyo gipapuro kugira ngo nkonfaminge ingano y'umwenda nge noneho nkonfaminga ingano y'umwenda yanditse muri ya masezerano bampaye ya miliyoni 30 mu kwezi kwa 4 ku itariki 15 banyandikira ikindi gipapuro noneho cyanditseho miliyoni 37 zirenga ubwo ntabwo byabari inyungu banyaraga babara wenda ntabwo mbizi pe sinzi uburyo babibara kuko nanjye ubwanjye byaranshanze ndavuga se urumva gusubikirwa kwishyura ni za miliyoni n'ubundi zanditseho ugomba gusubikirwa mu gihe cy'amezi runaka noneho ugatangira kwishyura noneho babariye kuri za miliyoni zanditse mu masezerano kandi ngira ngo icyo gihe cyo gusubikwa ntabwo bashyiragaho inyungu nta zirimo rwose icyo gihe mu gihe cya covid niko nzi ko Benel yabikoze yego noneho rero tewo wumve ahantu akarengane kahise gahera ni muri uko kwezi kwa 4 urumva hari hashize ukwezi kumwe mfite ubukererwe bw'ukwezi kumwe nishyiraga banke miliyoni 1,448,000 sobanura ukuntu hejuru ya miliyoni 30 yanditse muri restructuring bampaye ivuye kuri miliyoni 30 ikajya kuri miliyoni 17 urumva harimo uburiganya ibyo aribyo byose nahise nihutira kwishyura kuko iyo baruwa bampaye ku itariki 15 yari yanditseho ngo last warning bampa n'igihe runaka bama deadline bati nutayishyura turahita dusaba
igipapuro cyo muri RDB kitwemerera kugurisha umutungo wawe by force. Nishakamo imbaraga ntari mfite, ngurisha n'utundi tuntu nari mfite, nishyura miliyoni 400,000. Ubwo nahise mbara amezi atatu. Ndavuga miliyoni 400,000 zishyura amezi atatu n'utundi tuntu tuturarane n'utongo utwo. Nibura ukwezi kwa gatanu kurangire meze neza ndi Alice. Ugurumbi ya byose izo miliyoni 400,000 ugeranije na ya rotari y'ukwezi kumwe kuri hagati y'ukwezi kwa gatatu n'ukwa kane nishyuye mbere y'uko iyo tariki irangira ko nayishyuye ku tariki 26 z'ukwezi kwa kane ibyo ari byo byose ya miliyoni 30 zahita zijya munsi ndumva rujikoma zijya munsi nubwo wenda ntigize niga ibintu by'imibare cyane ntabwo wakora wabarwiyemeza mirimo udafite logique y'imibare cyangwa kalikire mantare ni ibintu byumvikana. Okay, ubwo haba haje ibindi bibazo bindi bya banke mbona byari birimo ibintu bidasobanutse birangira tujyanye mu nkiko kubera ntemeraga neza uburyo bambarira tujyana mu nkiko ndegera ingano y'umwenda kubera ko bashakaga kuntereza cyamunara. Noneho ukwezi umwaka wose wa 2022 turaburana no mu mpera za 2021 turaburana birangira cya kirego natanze gisaba kwemeza ingano y'umwenda urukiko rutemeje ingano y'umwenda none ndavuga ntahari kuko nta wundi nta yandi mahitamo nari mfite icyo gihe ndabareka nshakisha uburyo ngurisha indi mitungo mfite ndebe uburyo nishyura banke nyigaranzure uyu mutungo uri hano Nyarutarama gere byose uri urahejuru namuse nkugurije nafite pressure nabona andi mafaranga menshi ngiye gukora ku yindi mitungo sanga nayo iriho itambamira utarayitanzeho ingwate nubwo ngo imitungo yanjye yose ahantu hose hari akantu kose kajyanye n'umutungo wanjye kari witambamira byashyizwemo nande bizansaba kugenda mbaza buri UPI n'umuntu wagiye abikora iko byo byose tabamira bitewe n'amasezerano yageranye n'umuntu cyangwa se inkiko ibintu nk'ibyo ngibyo nuko ndavuga se ndabigenza gute ubwo mbameze nk'aho ngiye mu kera gati ndavuga ntahari wenda iritambamira ntabwo byaba ripfuye kuza gutyo gusa reka nzandaye ukuntu bikurikirana mu gutangira kubikurikirana rero urumva ni ibintu biba bisaba amafaranga n'amafaranga nari nyigira iyo hagataho bigenda bikuteza n'ikindi kibazo cya crise no kuba taba concentre muri business ibintu byose bikagenda bicogora bitewe na pressure ubona uri gushyirwaho n'abantu bagamije kugutwara ibyawe nuko noneho ngerageza kwegera banki ndavuga nti rero aho kugira ngo muntereze cyamunara ni mu mpigihe runaka ubundi ubusanzwe bashobora guha nk'amezi atandatu cyangwa bakaguha amezi atatu batigenda wigurishirize nunanirwa nibwo tuzagutereza cyamunara ariko bakugoragoje banki yaunguka rero ntabwo yigize ingoragoza na rimwe nagerageje kuyikorera approach ariko ibintu byose kagenda bitera utwatsi baragusubizaga wenda bakaguhakanira cyangwa bangaga kugusubiza bangaga kunsubiza tu bakabyihorera noneho ngerageza no kwegera umuhesha w'inkiko ndamubaze se ko bakubaguhaye akazi ko kurangiza urubanza kugira ngo wishyurize banki kubwira yuko nyirimanga yanga kubimbwira yanze kubimbwira ese utekereza ko ari kubera iki banki itakubwiraga ingano y'umwenda ko ari kugira ngo bitwaze ingano y'umwenda itotari y'ingano y'umwenda wose bari baranyemereye kuko bari baranyemereye miliyoni 85 none bama 52 muri izo 52 ubu tuvugana amaze kwishyura miliyoni 103 muri izo miliyoni 103 urumva ni nkaho ari double maze kwishyura amafaranga yikubye kabiri mu gihe cy'imyaka 5 twari twarasinye kubera covid hiyongereho undi mwaka wa gatandatu mu by'ukuri ndakubwiza ukuri ubu tuvugana banki ubwo ni ingomba amafaranga n'umutungo wanyu uramutse ugiye mu mibare ukabara neza kuko iyo cyamunara iba nabyo wenda ndaza kubigeraho yabaye namaze kwishyura amafaranga yose nagombaga banki nuko ubwo rero igihe cyarageze noneho harya narigeze hehe so bavugaga uburyo wasabye yuko baguha bakwereka ingano y'umwenda usigaje muri banki yego barabyanga noneho nishakishije amakuru ku ruhande
ndagenda ninjira muri branche ndashaka kuvuga izina yanguka banke ndavuga ndashaka ko mundebera ingano y'umwenda baravuga bati urimo miliyoni 36 n'ibihumbi 500 by'imisago nese ushobora kuba imfotorera nkabireba urumva ko ari kugira ngo ndebe kreroma ayo mafaranga ari kumbwira yari arayafotora arayanyereka sanga nindi konte yindi itandukanye niyo nari nsanzwe nzi nukuvuga ngo atari konte yawe nindi konte je ntari nzi yari yanditseho principal ya miliyoni 22 ubukererwe bwa miliyoni 5 ugomba ni 27 noneho akazaho na silence ya miliyoni 8,900 na urumva are yarite mfitiye banke umwenda wa miliyoni 27 kuko na silence ya miliyoni 9 ibaho yeje yizo miliyoni kuko ibintu byose bigiye bijyanye n'amasezerano kandi muri ayo masezerano ndumva nta hantu handitse ho yuko nzishyura silence ingana gutyo bacajinze bashobora gucajinga ibirarane bagucajinga penalite ariko nta silence y'amafaranga ngana gutyo ishobora kuba yaba utwo tuna gufotore araho atubitse ndabifite rwose bigenda biri detaye principal ya miliyoni 22 ibirane bya miliyoni 5 asiranse ya miliyoni 8,900 noneho byose wabiteranya niho hava muri za miliyoni none se wunguka ko ufitemo konte ukaba ufite amasezerano ari muri konte amina amasezerano yawe harimo konte wasabiye inguzanyo kuki utigeze ugira ahantu kigaragaze ko konte wabonye ari konte nshyashya itandukanye na konte yawe usanzwe ikintu nahise nitahurira hari handitseho yuko bahagaritse kumbarira ku itariki 15 z'ukwezi kwa 12 z'ukwezi kwa 5 2021 urumva bise bihura na cya gihe nishyura za miliyoni 400,000 none wahura na validite ya kontra bari barampaye ya miliyoni 30 nkahita nishyiraho miliyoni 400,000 nawe ubishyizemo inyurabwenge uraza kugusanga bihura na miliyoni 27 noneho iyo foto bayifotoreye ku itariki 26 z'ukwezi kwa mbere uyu mwaka noneho nahise nihutira gushakisha amafaranga nibura maximum ya 30,000,000 kugira ngo nishyure mita ntanga ikirego gihagarika iyo cyamunara kubera ko negosiyasiyo yanjye na banke yari yanze nuko nshakisha umuntu arayanguriza ayo mafaranga miliyoni 30 ndishyura nishyura mbere y'uko cyamunara irangira ndetse ntanga n'ikirego mbere y'uko cyamunara irangira gihagarika iyo cyamunara igitangaje ubu tuvugana nuko banke nishyuye ayo mafaranga bikarangira yatwaye kandi yatwara mbere y'uko cyamunara irangira noneho bikomeza cyamunara bahimba andi mafaranga adafite justification cyangwa se ibindi bimenyetso biri justifiye bahimba andi mafaranga miliyoni 18,800,000 ngo narimba arimo noneho bikubitana n'uko nari mfitanye ya makimbirane y'abaturage noneho wa mugabo witwa Gashagaza ahita profita andega muri ribu yuko ngo nangije ibikorwa remezo kubera kwabera kwa kurezista yuko bakomeza kunkorera ihohoterwa ibyo by'ibikorwa remezo byo byaje gute byagenze gute ni ukuvuga ngo nkuko nabivuze hakiri kare cyamunara irimo kuba abaturage bahise baprofita urumva umutungo maranye imyaka 10 baravuga bati uyu mugore yari atwimye inzira y'ubuntu umuhanda w'ubuntu urumva na abaturage bafite batuye muri metero kare wenda 100, 120, 150 ni ba baturage basagutse barimo basenya Kangondo igice cyaho ntuye ntibakigeraho basenya none dusigara turi mu nziba cyuho nta buyobozi dufite bw'ibanze iyo proje itangira yo gukora umuhanda watangiranye n'inkubiri ya cyamunara yanjye bahita bitoramo abayobozi noneho umuturage duhana imbibi abari bo bagira mudugudu kandi bazi neza ko dufitanye amakimbirane y'uwo muhanda ubwo urumva ko noneho hahise haboneka impamvu ifatika yo kuba noneho bashobora kuba bantimbira n'ibyaha bakajya bankoramo n'amaraporo y'ibintu nakoze cyangwa se ntavuze uwo mugabo bamwita Rwagasana Edouard niwe bagize mudugudu ni nawe waranduye ibyo biti kubera ko narabyose asanga ibiti babiranduye ibiti biri mu butaka bwawe aho muhanda inyuma y'igipangu mbaza abantu baravuga bati uriya Edouard niwe bagize mudugudu bati niwe wafashe umwanzuro ngo barandure biriya biti
ese bafashe umwanzuro wo kurandura ibiti byanjye gusa ibyo kwagashagaza barabireka n'ibyo kubaturanye babindi barabireka kandi ari byo biri ku nkengero z'umuhanda ari no kuri mapu baza mu butaka bwanjye bugaragara neza kuri mapu yuko nta nakayira kariho abariho barandura ngo ibyo ngo nta kindi kintu ngo twabikoraho ngo nta n'ubundi muntu ngo wigize amugira inama ngo niwe wabifatiye inzira ngo niwe wafatiye umwanzuro ngo yihe inzira kuko ariko yarakeneye inzira ngo byanze bikunze ngo ku ngufu kubera ko ngo wari waranze kuyimuhango ya profite ngo waprofitiye mu kavuyo aprofita urimo guterezwa cyamuna ndavuga nti ni gute umuntu ashobora kuba yaprofita donc situation urimo nk'iyi ngiyi aho kugira ngo ubwo butaka buhabwe agaciro wenda ndwana no kwishyura iyo banki mugende guterezwa cyamunara akaba ari bwo noneho bahita babutesha agaciro kugira ngo bugurwe make ku nyungu z'abaturage gusa baho ngaho dusanye n'izo konfi nibwo nahise mberegera rero akarere ndabyibuka nabibwiye vice mayor Regis mbibwira noneho Regis ahita ategeka umurenge umu executive witwa Deo aramubwira ati ikibazo cy'uwo muturage ugomba kugikemura ati noneho byaba na ngombwa uyu uwo muhanda barimo gukora muri karitsiye bakabahuhagaritse kugira ngo habe kugira uwo babangamira ndabyibuka rwose nagiye no kuri Twitter nshimira akarere mbona ibintu byaratuje muri uko kwezi kose cyamuna birimo kuba ubwo njyaho ngaho nzigo ibintu byaratuje nzabona ubutabera kumbe bari bategereje umunsi wa nyuma wa cyamunara kugira noneho bakore noneho donc icyo bari bagamije igihe cyarageze noneho cyamara igitangazwa ubwo urumva nishyero 26 cyamara yagombaga kurangira 27 ikirego twa twatanze 23 kubera ko twa twizeye peyoma y'ayo mafaranga kira disparesa muri system kirabura burundu cyabuze guteza umugabo witwa Buhuru Pierre Celeste niwe wari metre wanje naramubwiye nti rero mbabarira umfashe umbwire uburyo procedure igenda yo guhagarika cyamunara mu gihe abantu bashaka gutereza cyamunara mufitanye ubwumvikane bukeye arambwira ati rero ukuntu bigenda iyo wamaze kuba negosiya bikanga batsina ngombwa y'ukubandikira kuko iyo baruwa n'ubundi bari intire iyo impapuro za RDB z'umwanditsi mukuru ziteza cyamunara zageze ati wowe ikintu ukora utegura imyanzuro y'ikirego ukayimenyesha aburega wamara kurega ugakora icyo kirego wamara gukora icyo kirego ukatashaho na peyoma y'amafaranga wowe uzi neza ko ubarimo noneho icyo kirego kikitwa yuko ugiye gutanga ikirego gihagarika iyo cyamunara kubera ko wishyuye bati icyo gihe iyo cyamunara nubwo bayikomeza ntago iba yemewe n'amategeko nuko rero nabigenje mu by'ukuri izo miliyoni 30 nishyuye ubu ngubu none tuvugana mpamya neza yuko ari na menshi kurenza ayo nagombaga banki urumva izo miliyoni 30 narazishyuye banki irazitwara n'umutungo wanjye ubu tuvugana barayiwutwaye n'amafaranga asaguze gucyamunara nayo bwayo nayo barayatwaye nubwo ngo uburyo mbayeho ni nk'ubufi none se ku mapuro ndabona yuko umutungo wagurishijwe miliyoni 110 yego ubwawo wenda ntabwo wabwiye agaciro k'inzu yawe ugereranyije cyamunara abantu benshi bazi ko itesha agaciro umutungo byo nibizwi ariko ubundi inzu yawe yagurishijwe miliyoni 110 mu cyamunara ubundi expertise yawe wari ufite yari ifite akaciro kangana gute expertise nani pse yari y'agaciro ka miliyoni 400 ariko urumva ibintu byose ugenda unegosiya mu kwa 11 hari umuntu wanyishyuraga miliyoni 400 nshaka 150 hari n'uwampaye miliyoni 500 hari n'uwaza akaguha 600 byose biterwa ko ni inzu nziza mu by'ukuri ishobora kuba yabamo ambasade ishobora kubamo yabamo ONG ni inzu ubungubu igeze nko ku 400 by'amadolari mu gukodesha ku kwezi ntabwo ishobora kuba yajya munsi okay ubwo rero ikintu noneho cyanteye urujijo ni uburyo umunsi wa cyamunara urangira cyamunara yiteganijwe saa 5 n'igice nari maze iminsi 3 mpora ku rukiko njya kubakora follow up y'icyo kirego kugira ngo bampe nimero z'ikirego noneho kire muri systeme bank slip nishyuriyeho nuko bakajya bavuga bati ariko nta kirego turi kubona kijyanye na kampani yawe cyangwa amazina yawe kirimo hano ndavuga ndi bimurebe neza Buhuru Pierre Celeste niwe wagitanze ambwira yuko yagitanze ubwo noneho Buhuru Pierre Celeste ahantu yanyiciye mu mutwe yanyeretse yuko yamenyesheje
imyanzuro y'abaregwa ku itariki 19 z'ukwezi kwa mbere. Urumva twateguye imyanzuro y'ikirego ku itariki 18 turi kumwe. Muhereza amafaranga y'igarama uwo munsi. Muhereza n'amafaranga y'umuhesha w'inkiko ko bakumenyesha iyo myanzuro y'ikirego anabinyereka rwose yuko yabamenyesheje ku itariki 19. Noneho ikirego ntibaza uburyo cyaba cyaraburi wirengero muri systeme buhuru yaragitanze. Noneho nyuma nsubirayo umunsi wa nyuma wa cyamunara saa sita barambwira ati none ikirego kirabonetse. Kandi imbere yaho y'isaha imwe cyari cyabuze saa yine. N'ubundi bambwira ko nta kiri muri systeme. Aho ukeka ko hari akantu karimo? Nta kuntu katabamo kubera yuko urumva ibyo byose hari uburyo babigenza nge ntabwo nzi uburyo ayo manyanga baho ariko byahise binyereka yuko babikoze nkana. Ikirego rero cyahise kiboneka saa sita hashize iminota 30 cyamunara irangiye nk'uko yari iteganijwe ku rubuga rwo kurangiza imanza. Ikirego kiza gifite nimero kinagaragara yuko cyatanzwe ku itariki 23 saa 2:30 gitanzwe na Pierre Buhuru Celeste nk'uko ndimo kubivuga. Nuko muri makero ntago cyarabari yurengero ubwo cyari kitaratangwa. Ntabwo mbizi pe. Ntabwo nzi hagataho ngaho scenario yaba yarabaye. Kuko tubwiza ryo cyatangiwe kandi wari uzi ko cyatanzwe mbere. Ndakeka yuko ari Buhuru wagikerereje. Abishaka. Akamemo. Yagikerereje abishaka. Kuko mbere yaho turimo dutanga ikirego yarambwiye ati seti ko hari umuntu urimo gutanga miliyoni 170 ati wazifashe. Nabwira jewe ntabwo izo miliyoni 170 nazemera kubera yuko namaze kubona ubwishyu sase icya kabiri abantu bashobora kuba bagura umutungo wanjye ntabwo najya munsi ya miliyoni 400 rero ntabwo nakwihombya miliyoni zigera mu 130 mbireba kandi ubwishyu bwabonetse ngo hanga ushatse ngo wabyemera rero mashobora kuba mbona ko ashobora kuba yarakoresheje nk'imbaraga ahabwa n'amategeko ku nyungu ze bwite none akamanipira muri uko kwezi kose. Urumva twamenyanye ku itariki 3 z'ukwezi kwa mbere cyamunara yimaze umunsi umwe itangiye kugeza ku itariki 27. Urumva n'ukwezi kose bya yose Buhuru twatumaze kuganira ibintu byinshi twahuraga kenshi akora follow up nanye nkora follow up bya yose ntabwo ari umuntu ushobora kuba nari gutekereza yuko yakora ibyo bintu. None urumva mu ngingo z'amategeko zihagarika cyamunara zirazwi ariko yakoresheje ingingo mu byukuri hubwo yagombye kuba yanashingirwaho kugira ngo icyo kirego kitakirwe. Usibye ko nyine naje kubikosora nyuma nkamwihana harya bavita kwihana. Oya ushaka kwihana umucamanza. Ahubwo uramwigarika. Okay. Umwavoka uramwigarika. Ndamwigarika ntanga inyandiko yo kumwigarika nyishyira muri systeme muregera ni n'urugaga rw'abavoka ariko kugeza uyu munsi ntabwo ndabona igisubizo cy'ubusabe bwanjye. Buri gihe iyo ngiyeyo arakwepa akavuga ngo yabuze umwanya iki urumva nyine abafite impamvu ituma tutabona n'amaso ku maso kubera ko azi ibyo yakoze. Nuko ubwo igihe cyarageze rero umunsi wa nyuma cyamunara ikiba hari kuwa gatatu ku itariki 28 wari umunsi w'umuganda. Noneho wa munsi w'umuganda saa 2:30 nagiye kubona mbona ekipe y'abaturage iraje ifata noneho darete zari zisigaye donc za darete nari maze imyaka 10 ziri aho ngaho nubako iyo nzu yanjye hari ruhurura yashaga hagati yanjye no kwa gashagaza. Noneho kubera amazi aturuka kuri MTN y'imvura na rimwe amazi yashobora kuba yaturuka mu baturage adasa neza nunza na darete nzipfukaho hejuru kugira ngo hagire isuku. Noneho bafata za darete zanjye ku manywa y'ihangu barazitangira barazirimbura ngo bazitware. Noneho ndabaza ntese ibyo bintu ndo babibahabwiye ngo mubikore ngo abantu bashinzwe ngo komite y'umuhanda ngo niyo yatubwiye. Wibuka yuko komite y'umuhanda umujyanama ari gashakaza Philibert. Iyo komite y'umuhanda ni babantu nakubwiye jyewe mvuyemo n'uwitwa Nyirabunori Todozi n'uwitwa Havugimana Benjamin n'uwitwa Gashagaza Lambert cyangwa Philibert uriya mu metre yitwa Gashagaza Philibert ngirango oya afite undi muvandimwe we ufite akabare hariya kitwa Ropoete. Noneho nawe bamwita Gashagaza uwo mugabo niba ari Lambert niba ari
Jiriberi amazina yabo nibijyanye na Jiriberi ibintu nk'ibyo noneho akaza nuitwa Ido Musana umugabo wa Nyirabunori n'abantu bagera nko muri batanu urumva mu byukuri komite nk'iyo ngiyo ntagombye ko yarakoze igikorwa nk'icyo ngo cyo gishyigikira ibikorwa by'ubunyamaswa nk'ibyo ngibyo cyane ko maze kumenya yuko umujyi wa Kigali utanga 70% y'ingengo y'imari yuba ku muhanda wo muri karitsiye nuvuga ngo ufite umushinga wo gukora umuhanda wa karitsiye ukafite 30% abaturage bakisuganya bakabikora 70% isigaye rwose umujyi wa Kigali uraza ukabikora bivuze ko ntanye nk'umufatanya bikorwa cyangwa se umuturage nkanje nanjye natanze miliyoni nahombye kuba narabaye umufatanya bikorwa aho kugira ngo mbe njwe rero ya victime none nabo baturage aho kugira ngo bafatirane bafatirane muri za ntege nyene basanzemo ndimo nterezwa cyamunara bagatwara ubutaka bufite agaciro hafi ka 30 million nahagombye kuba ahubwo narishyuwe kugira ngo ve muri ibyo bibazo nkomeze n'umuturanyi mwiza wabo ariko bigaragara ko ahubwo ari jyewe wari imbarutso y'icyo cyatumye bakora uwo muhanda huti kugira ngo banyikize cyangwa se bansiga icyasha muri make nuko izo tariki bafata izo darete bakazirimbura mfite amashusho n'ama video yabyo nahise nihutira guhamagara umurenge ndavuga nti se ibintu abaturage bari kunkorera hano mwabimenye bati biki ntibarimo baratwara za darete zanjye zasigaye nazo bakazivana imbere y'iwanjye bakazitera imbere y'iwabo nese ibi bintu nta kintu nta makuru mubiziho urumva ibintu bisanzwe bizwi oraroma bigaragara no kuri mapu imaze imyaka irenga 7-8 bitubi biri imbere y'inzu y'umuntu ari ahantu nyabagendwa hatuye n'abayobozi n'abantu n'abaturage none ukabona sinzi nakorewe discrimination cyangwa se nahawe akato ndatotezwa nkorerwa n'icarubozo mu mitekerereze physically cyangwa se mentally mbikorewe n'abaturanyi banjye mbona harimo n'ubugome bw'indengakamere mbura nuko mbyita bitangira kuntera agahinda gakabije ndavuga nti ibintu no kubyakira ubwabyo biragoye noneho nkajya nsohoka nkafata amajwi n'amashusho gusa nkagenda nkafotora nka kamera nkisubira mu gipangu urumva nagezeho mba speechless mpamagaye wa muyobozi Regis ndabwira rero cya kibazo nabaregeye mu kwa 12 kigezaho noneho abaturage bakoze ibi n'ibi noneho birimo barakorwa ku manywa y'ihangu nagira ngo mumfashe mumbwire icyo nakora ngo none se ngo ntibambwiye yuko ngo bakoze inama ngo bakanabikorera raporo mu kibazo cyakemutse ndabanye kuba wa vice mayor mu by'ukuri jyewe icyo kibazo uri kuvuga ngo bakorera raporo ntabwo nigize ntumirwa iyo raporo yakozwe ntahari sinzi ngo yakozwe na bande sinzi ngo icyavuyemo n'iki sinigize narabimenyesha nubango meze nkaho ndu umuntu w'umugenerwa bikorwa abantu badagifata ariko se byibuze ya miliyoni wasabwe nka contribution warayitanga ariko ubu tuvugana narayitanze cyo gihe rero barimo bankorera ibyo bintu bamenasa ndimo ndwana n'ibintu bya cyamunara ntabone kubona iyo miliyoni pe ahubwo ndimo ndwana no kuvuga ngo ndwane n'ibintu bya cyamunara birangire kubera ko project y'umuhanda nanjye nyishyigikiye nzagenda ntanga amafaranga uko nzagenda mbona ubushobozi ariko nindi capable yo kwishyura ayo mafaranga noneho nkavuga nti basi aya izi direct batwaye byashoboka yuko bazikorera igenagaciro muri ya miliyoni nagombaga gutanga ko bazi neza ko zose ari izanjye bashobora kuba bazigenamo agaciro noneho ya mafaranga nagombaga gutanga agasimburwa n'izo direct batwaye abaturage ngo baravuze yuko ngo ari izabo ngo baziguze ngo bazigura amafaranga yabo ngo bishyize hamwe bajyaho ngo bahimba ibintu kubera wa mugabo nakubwiye witwa mudugudu usanga dufitanye amakimbirane akaba ari bugenda atanga iki izo raporo zipfuye none igihe kiragera ndavuga nti rero ndabona ibintu ntabishobora mbwira ikindi kintu nakora vice yarambwira ati rero hamagara meya w'akarere agufashe atumubwire ku kibazo giteye muhamagara arambwira ati rero ati ndi mu muganda tinyoreza message ndayifata ndayimwoherereza byose ndabimwoherereza gitifu w'umurenge ati nyohereza amazina y'abantu barimo kubikora mwohereza nabo amazina y'abantu bagera nko muri 4 barimo kubikora ibyo bintu biba birangiye uko nguko noneho urumva dimension ya za direte batwaraga zaramunaniye bakodesha breakdown kugira ngo noneho izi batwarire
bafata za darete zanje zose bazivana imbere y'iwanje bazijyana iwabo bagenda bazishyira imbere y'ibipango byabo zimaze gusaguka bazijyana noneho n'imbere y'akabari kabo karakitwaro poete noneho bafata utundi dusigaye bari bamaze iminsi babumbye nk'intoki batuzana bari two basimbuza utwanje izanje bari batwaye ubwo byabaye ari muri weekend hamagara soso w'akagari ndamubwira rero kino kibazo kiri ahangaha musanzwe mukizi nifuzaga yuko umpa rendezvous y'igihe wazaza kugikemura ahita nsubiza nabi ngo niba ubimbwiye kuri telefone ngo ubonanye nzabikemura kuri telefone ndabwiranye ko bahagiti yewe nkuguhamagaye gutabaza ko ari muri weekend nkeneye kumfasha ikibazo cyanjye kandi na executive nawe arakize urumva navuganaga na social ariko ndumva uwo executive yaramaze iminsi ari muri konje sinzi ikibazo yarafite ngo hoya yewe ngo nakubwiye yuko ngo ubwo nibibazo byawe ngo mpamagare kuri telefone ngo ari uko ushaka ko bikemuka ngo ubwo nanye nzabikemura ngo kuri telefone tabase ko akagarika z'ibino bibazo kaba narabibwiye ku ikubitiro Solange executive w'akagari ntagira icyabikoraho nkabibwira social ntagira icyabikoraho umurenge ukabutagize ikintu bikoraho nkore iki none ndavuga nti ibi bintu byose biri kuba biri kubera ku butaka bwanjye kandi mbifite ibyangombwa mfite na fiche cadastrale nta muhanduriho ubangwa nane nakoze akantu ka canalisation bankorera fiche cadastrale ka metro n'igice kazaba inzira nyabagendwa y'abaturage nkuko umuntu wese ahabwe inzira y'abanyamaguru mu buryo bwemewe n'amategeko wabukeneye umuhanda ukawugura ndavuga nti rero njyewe nabona ibi bintu nta kindi kintu nabikoraho ubwo bari bafashe izo darete zanjye bazubaka na sima mu buryo burambye none ubwo bwabo bazanye busimburi zanjye baraza babusasaho gusa barangije bashyiraho igitaka bitambwira abana ndababwira ni mukure izi darete hano muzibizane mu rugo iwanjye nzabwira abayobozi bategeka bari abaturage bakoze biriya basimburize bagarura ibyanjye batwaye none batwara izi zabo kubira ibintu barimo gukora ndabona ari agasuzuguro ubwo bita bikubitana nuko byari narimaze icyo cyumweru cyose nshakisha uburyo nabona raporo y'icyo kirego umurengera unyima iyo raporo n'akagarikanye iyo raporo akarere kati batubwiye yuko ikibazo kibakikemuye mbura nyine kundi kuntu mbigenza ko mburumva bari babamategura dosiye nshobora kuba nazagwamo nk'umutego nabizi ubwo igihe cyarageze ku itariki ebyiri oya ku itariki 30 raporo cyamunari birasohotse kandi urumva abaturage bari bategereje yuko cyamunari irangira bari bwo bakora ubwo bugome batwara izo darete wibuka yuko na cyamunari itangira baranduye bya biti noneho cyamunari bisohotse ku itariki 30 igaragaza yuko watsindiye cyabonara bamwita Simbizi Desire yayiguze miliyoni 110 ikindi biki ndavuga se ibi bintu bibaho ubwiye weekend uwo mama rozanye breakdown twabaye inshuti arambira ati se ati ibintu numvise nibyo ndabana ibiki ati bambwiye yuko bati impamvu bona bati impamvu babona yuko ngo wabuze ukundi kuntu bigenza ngo wabaye nk'umusazi ngo kubera ko wategwe cyamunara ngo inzitakiri yawe ndamwereka bank slip ndabwira ariko ibyo bintu bavuga simbizi dore naranishyuye ibyo bintu bya cyamunara ndumva nta hantu bihuriye n'ibi bintu barimo kunkorera nikubera yuko gena amaze kwishyura nti rero cyamunara igomba kuvaho byanze bikunze ko natanze n'ikirego kihagarika nyine nkumva ko ndi muri position yukuri cyangwa se nkumva hari ukuri shingiyeho mfite n'icyizere arambwira ati kandi bambwiye yuko inzu yawe bayibuze miliyoni 200 atayo makuru ntabwo yazi ndavuga nti ibyo ntabwo mbizi ibyo ari kumbwira ntabyo nsitse bambwiye ko miliyoni ati inzu bayibuze miliyoni 200 bati banke yagutereje ishaka kwishyura miliyoni 180 ngo bazaguha miliyoni 20 zisigaye ngo ukajya gushaka ahandi hantu ho kugura ndabona ayo makuru urishuwa ati nabyumvise mu kabari twegeranye nyine twe duturanye aho ngaho ibyo nabyumvise mu kabari babivuga kandi abaturage babivuze bavuze yuko bafite amakuru ubwo mbamenye amakuru yuko inzu yanjye yagurishijwe mu cyamunara miliyoni 200 raporo isohotse yanditseho miliyoni 110 ijana na cumi mbona noneho ngo ndiho mo bank miliyoni 18 na 800 y'imisago umuhesha w'inkiko yishyura miliyoni 5 n'igice ubwo biragenda bihagarara hafi miliyoni 24
noneho barabara basanga asagutse miliyoni 85 ngo arizo ngomba gusigarana umutungo noneho nka utanga nka watsindiye cyamunara ndabana ariko ni gute ikintu cyamuje na banke ni inguzanyo ya maya miliyoni 52 amafaranga bagomba narayabahaye n'amafaranga nari mbarimo narayabahaye n'inyungu zayo zose narazibahaye ni gute rano umuntu waguze umutungo wanje nyuma yuko nishyiye banki natanze n'ikirego ari ugomba kugira priorite ku mutungo wanje kurenza nyiri ubwite urumva meze nkaho none nari ntangiye kuniganirwa ijambo kugira ngo za mpamvu bari bamaze iminsi bashakaho za makimbirane y'abaturage bakoraga umuhanda bakoraga ubwo bugome cyamara no kumbaho noneho bibe ibintu birebire noneho bigaragare yuko ari je munyamakosa rero byarangiye ku itariki enye saa munani executive w'akagari yaranyihamagariye ati se uri hehe ndamubwira nti nagiye kwa muganga nagiye kureba mu psychologue kugira ngo nganirize ambwire uburyo nakwitwara muri iyo situation nari ndimo ko mu byukuri rimwe na rimwe hari igihe ureba ibintu ukavuse cyangwa umuhanda sare fatu kuboko mvuze induru bigenze nuko ubwo igihe cyarageze rero njya kuri Twitter ngaragaza ukuri kwanjye rwose na targetinga his excellency ndavuga nti ibi bintu biragoye kubyakira ndi gukorerwa ngira n'Imana mbona his excellency yana retweetinze kwa kundi ujya kubona ukabona ya tweet yawe iri kuri page yiwe uwo munsi rero biba cyangwa se umunsi ukurikiyeho nibwo nahise mfatwa ndafungwa fungwa noneho nzira kwiba darete no kwangiza ibikorwa remezo bamindutse umujura ubwo ni za darete wavuze ngo reka uzihakure ubuyobozi nibuze bakaguhizawe abantu baturage bangarure darete zanjye batwara izabo niho umuntu ushobora kuba yaza gushaka impamvu agatwara iPhone yawe kugira ngo usigire gatoroshe mu byukuri ibyo byose nk'umuntu urezona ufite ubwenge ntabwo watuma bamanipire gutyo ntabwo watuma umuntu akugenera ibyo ukwiriye ubuzi neza ibyo agaciro k'ibyawe so niyo scenario rero nafunzwemo ngenda nitwa umujura yuko nibye darete nangije n'ibikorwa remezo kandi ibyo bintu byose byabaye hehe byabere ku butaka bwanjye nagiye ndafunzwe ubona nimaze iminsi umunsi umwe nandikiye RDB ko nandikiye RDB ku itariki 6 nyisobanurira yuko itagomba kwemeza iyo cyamara kuko yakozwe mu buryo bunyuranije n'amategeko cyane yuko bateza cyamunara batigize banyimenyesha ingano y'umwenda noneho amakuru jyewe nari nzi nyahuje n'amafaranga nzi ande ya rite nari mbarimo nari namaze kwishyura bityo iyo cyamunara itakwemezwa RDB subiza mbwira yuko ngo ingano y'umwenda nayimenyeshejwe ku itariki 15 z'ukwezi kwa 4 2021 mbihuza n'aya mafaranga nari mbarimo sanga mu byukuri nari hejuru ya miliyoni 30 ndavuga nibura bibaye n'impamvu ishobora kuzagaragaza ukuri kw'ibintu byanjye kubera ko urumva hari hashize ukwezi ya kontra ya za miliyoni 30 irangiye nuko ubwo ndagiye mfunzwe muri ubwo buryo umupolisi wari waje kumfata turi inshuti arambwira ati buriya rero bati baduhamagaye batubwira yuko ngo hari umuturage bigaragambije kuri leta batugeze hariya dusanga ahubwo ni ibibazo biri civile ubuyobozi bwagombye kuba bwarakoreye raporo ariko ngo hazamo umugabo witwa Gashagaza Philibert arensista avuga yuko ngo ashaka gutanga ikirego ngo mu rwego ngo mu izina ry'abaturage ati niyo mpamvu twagufunze tuba inshuti yagenda mama makuru arambwira ati inkuru ati donc imbaraga nyinshi zashyizwemo na Gashagaza Philibert n'akagari ubwo nagiye gufungwa nicaye mu modoka y'umurenge y'abanyerondo njya gufunga kwa nguko ribi ishutse kwanza sina nubwo ari ribu ni umuribu witwa Habyarimana Egide Habyarimana Egide niwe wambwiye ngo ayo mafoto n'amashusho ufite ngo mwire ngo tujye kubishyira kuri mashini njye nanzi ko ngo ngiye gutanga ibimenyetso kuri mashini mpageze bahita bakiramo amapingu nuko nguko nisanze mu maboko atari ayanjye nuko nagenda afungwa ikintu gitangaje nuko bamfunga ku itariki enye z'ukwezi kwa kabiri habuze iminsi hashize iminsi mike yamfunzwe
bajishije noneho bakandika yuko nafunzwe ku itariki enye z'ukwezi kwa mbere kugira ngo bigaragare yuko nafunzwe ku mpamvu yuko bagiye kuburizamo ya za procedure zo gutesha gaciro cya munara za procedure z'imisi 15 noneho babigarura inyuma mu kwa mbere kandi hari activities zigaragara ko nakoraga ziri normale k'umuntu udafunze urumva ibyo byose ibintu bakoze nta bwenge bwishi bashyize nuko ubwo habyari imana yije ndamutakame ntabwiranye nyakubaho rwose ko uri umugenza cyaha nawe ukaba uri umuntu mukuru wabanje kumva reality y'ibintu byanjye ko mfite ibyangombwa by'ubutaka bya Burundi ukabanza ukareba ibyangombwa mfite na fiche cadastrale mfite ukayihuza n'uyu gashagaza Philippe uri kundega ko kwangiza ikorwa remezo no kwiba darete ukareba niba koko biri mu cyaha cyo kwiba no kwangiza ikorwa remezo kurenza inyungu z'umuntu kugitiki ngo rero ngo baturage ngo batuyegeye ngo kandi ngumeze nk'uwafatiwe mu cyuho ukubera ko ngo uyu mugabo ngo gashagaza ngo atanze ikirego cy'ibintu byibwe ngo kandi ngo twabifatiye iwawe okay nta kibazo ubwo urumva rero uri mu bako atari ayawe kujya mu bwiherero naraherekezwaga activite zose nakoraga zose naraherekezwaga nyinjira mu biro bya RIB nuko ngo ukora yafashwe ndagenda ndafungwa mfunga iminsi igera muri 18 noneho mfunguwe ngiye kubaza ibya ya mafaranga urumva yifunguwe umeze nkaho uvuga uti nibura icyama freedom n'udufaranga dukeya ubuzima bwakomeza ngiye ngeza kuri banki sangana twadufaranga bavugaga yuko ngo twasagutse mu cyama nara tutaragera hanyuma mita mbahamagara papa nambwiye se papa ko ya mafaranga bavuga yuko yasagutse mu cyama nara ntarimo kuyabona noneho turabyita iki ko byitwa yuko inzu yagurijwe mu cyama nara umuhesha w'inkiko agatangaza yuko cyama nara yabaye n'amafaranga ageze kuri konte y'uwishyuzwa kubera iki giye bataragera kuri konti ati ibyo bintu bikomeza bibike neza ati bishobora kuzabimenyetsa bigushinjura nuko turategereza bigeze ku tariki 27 nibwo nagiye kubona mbona message imbwira yuko ngo zukundi kwezi nduvuga ko amafaranga ya cyamunara yagiye kuri konti y'umuhesha w'inkiko yimara naho ukwezi yamaranye ukwezi ariko sinamenya mu byukuri niba ariko kuri reka nze wenda mbikwereke Drengi yo itariki nakiri ha amafaranga. Yego. Urabona ko ari ku itariki 27 kwa kabiri. Saa 5 na 23. Yego. Urabona ko hagezeho miliyoni 100. 104 ni 140. Umuhesha w'inyungu amaze kwishyura miliyoni 5,500 nkuko byari biri muri raporo. Ikintu gisekeje ya raporo yanditseho miliyoni 18 ngo banki nayigombaga. Ntabwo ariyo yishyuye. Ahubwo yahise yishyura miliyoni 19 zirenga. Nuko asagutse ngo 85 abariyo asigara kuri konti yanjye. Mera nkaho donc baye nk'umuntu wari uri mu bitotsi. Tavese bari baramfunze kugira ngo ntazakurikirana iby'icyamunara urumva byatumye ngira amatsiko mbaza banke ndayandike nabwira nagira mu mbwire ko byatwaye iminsi 30 kugira amafaranga agere kuri banke ya kuri konti yanjye kandi cyamunara yari imaze ukwezi kumwe itangajwe munyereke proof igaragaza yuko ni mu byukuri masaha 72 amafaranga yarabageze kuri konti nkuko biteganywa n'amategeko agenga cyamunara banyisubiza imbwira yuko ngo badafite uburenganzira bwo gutanga amakuru y'umukiriya wabo ndavuga noke nta kibazo ubwo mfungurwa situation yari imaze gutyo noneho bigeze mu kwa gatatu wa muntu wangurije amafaranga nawe atangira kunyataka ubwo uravuga umwe akugurije ujya kwishyura banke twa twagiranye amasezerano y'ubufatanye mu kwishyura credit noneho twamara kuretira icyangombwa nkagurisha nkabona kumwishyura noneho we nkimara gufungwa ameze nk'aho yahise aba moteri ibibazo nari ndimo amera noneho nkusunikiraho amakara y'umuriro waka ubwo ndimo narwana n'imanza za banke uwo mugabo nawe abashoyeho izindi manza andega muri RIB ndabyibuka ku itariki 20 z'ukwezi kwa gatatu uyu mwaka atanze ikirego avuga yuko ngo andega kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya hanyuma RIB cyakiriye icyo kirego ku itariki 21 hashize umunsi umwe wonyine
bahita basaba noneho gutambamira cyangwa se gufungisha ayo mafaranga ubwo nufuka konte zawe ufunga konte zanjye nubango bafungije konte yanjye muri Equity bafungisha na konte yanjye y'ayo mafaranga sagutse mu cyamunara uwo mugabo yitira yuko ngo araye yose noneho umuribo wakoze investigation je yose scenario cyangwa se ukuri yarakubonye kubera ibimenyetso n'abatanga bamyagiye abaza aramubaza ariko se wa mugani batiko ibintu bigaragara yuko ari amasezerano mwagiranye kandi Jori akaba ataraburana n'urubanza na rumwe ngo atsindwe wowe uramurega kuguhemukira gute kwihesha ikintu cyundi hakurije uburiganya kandi bigaragara yuko azakwishyura ruko imanza afitanye na banke zarangiye kugira ngo yumve ko mutungo we atakiwugaruye none akwishyire kuri uwo dufaranga twasigaye ati umuntu ati n'umuntu w'umuriganya cyane nyine agenda mbeshyera ibintu byinshi noneho investigation irangiye babindagera mu bushinjacyaha ngeze mu bushinjacyaha rero nibwo umushinjacyaha yasuzumye neza dossier antumizaho arambwira ati rero ati wa mugabo ati nawe namutumijeho ati muze kuza mbabwire turagenda tuhageze arambwira ati rero ati umugabo ati afite amanyanga teramaze n'iminsi afunze afungiwe n'ubundi ibindi bintu bijyanye na sheke no gutanga amafaranga yarambere ndavuga nti ye ati umugabo wote batwimita karanganwa yuvenari atarazwe mu afite amadosiye menshi ati afite ibirego byinshi cyane ati mohano atahubwo ati kugira ngo atazakwigaranzura ati wowe uze gufata amajwi ndaza gukusomera amakesi afite mahanga kugira ngo wumve ko atari we wenyine yahemukiye ndekura telefone fata amajwi tangira aramusomera aramubwira arangije aravuga ati rero ati twasuzumye dossier warezemo madame Claire dusanga ingingo y'ijana 174 yo muri code penale tubihuje n'ibirego wowe umurega dusanga ari amasezerano mwagiranye ahubwo wende bishobora kuba byakwitwa yuko Claire atayubahirije ati ubwiyo mpamvu turasanga ahantu wa mureze wahagombye kuba waramureze muri civile batitwa kugira inama y'uko rero wajya kumurega mu rukiko rufite ububasha wenda bakazamukurikirana ubuhemu kukwambura ibintu nk'ibyo ariko utavuze yuko ari ayo majwi y'ibyo umushinjacyaha bibabwira urahafite yego ndayafite kuko umushinjacyaha ageze arananyibwira ati tukugize umwere bati cyaba rukikurikiranweho cyo kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya bati wowe ikintu ugiye gukora atandikira ibyo byose ayo majwi yose ndayafite uko nk'uko mbivuga ati andikira shefu wa rusororo shefu wa ubwo ni procureur shefu ego bati ugiye kumwandikira umusaba yuko iki kirego agishyingura burundu bati kubera ko gishyinguye ubu ngubu mu buryo bw'agateganyo ati noneho namara kugishyingura burundu unamusabe izo konte zose azifungure ibintu bisubire uko byari bimeze warufungiye konte zingahe konte ebyiri yo muri Equity yariho miliyoni ebyiri niyo yongeye muri Unguka Bank yariho miliyoni zasigaye none nkwibutse yuko ubwo byari bigeze mu kwa gatandatu inzu bari barayisohoyemo n'ubundi deja mu kwa kane bayisohoyemo nabi sohorwa nabi rwose nta n'amafaranga afite yo gukode ibintu bibazo birebire nuko ubwo ayo mabaruwa nandika ibaruwa ya mbere mbona ntasubije nandika iya kabiri afungura konti imwe arambwira ati jyewe atigiye gufungurira konti imwe iriho miliyoni ebyiri ati noneho ayo ari amafaranga yana mbona aho gufungura indi konti uyamuhe gute umushinjacyaha ntuze procureur en chef wari kuyamuha yitwa ngo iki navuga ko ari nka ruswa ntabwo ndi butinde kubivuga mu by'ukuri uyu procureur wa rusororo yanyatse ruswa nubwo atigize abivuga openly cyangwa se wenda ariko jyewe yampaye audience mu biro byiwe arakubwira ngo arafungura konti yo muri Equity muri izo miliyoni ebyiri ziriho yego ni nayo ngira ngo waruvuze ko yari ariho yonyine yego noneho iyo caveat leta yari nanditseho yuko nimero z'ikirego nari nkurikiranweho cyabaye closed bityo basaba banke ya Equity gukuraho caveat ivaho n'amafaranga nyakuraho ndabane rero uyu mugore ariko kondisiyo ko uyakuraho ukayamuha bamakwemera kamuna gufungura indi konti yahunguka yarabikoze byibuze ntabwo yabikoze ndavuga
iyo kuriye kwita yarabikoze yarabikoze arafungura yafunga ku tariki 7 niba tariki 6 z'uko gatandatu aziza ko muhereza ya mafaranga sina yamo kujuta ya muhereza kandi ari umwemereye naize mvuga nti burabishura kuba ari iki ari umutego ari umutego ariko waketse ko nawe ndushaka kugwa mu mutego wo gutanga ruswa eh ndavuga nti bishura kuba ari umutego abantu bashaka kungira victime kubera ko bashakije hari abanshakije ngo bampimbire ibyaha bakabibura none hakababonetse iki bimenyetso simusiga ndavuga amafaranga ngiye kuyatira yose n'igiceri cyasigaraho cyose nyiretire amafaranga ngende yabike mu rugo nimara kuyabika mu rugo ngende noneho ntegereze yuko azivuguruza kuri no kavieti ya mpaye umva wa mugabo karanganwa Juvenali yahise ajya kundega muri commercial asaba yuko amafaranga yakomeza gufatirwa noneho akazavamo ifatira bwishyu ikirego nkimuregamo ku rwego rwa mbere arajurira nabwo nkimuregamo ku rwego rwa kabiri we ndiho aregaga ahubwo mwaburanaga mwaburanaga ukamutsinda yego ubwo urwo ni urubanza rwa gatatu urumva ni mwimanze eshatu urumva neze muri penale ikirego baragishyingura bamuha guidance yo kundega muri commercial andega mu kurwego rwa mbere ndagitsinda kurwego rwa kabiri nacyo ndagitsinda noneho mpabwa kashe mpuruza ku tariki 29 z'ukwezi kwa gatandatu noneho ku tariki 30 z'ukwezi kwa gatandatu nubundi natunguwe noneho kubona noneho umuhesha onako umushinjacyaha yafashe cya kirego yari yarashyinguye mfite n'amabaruwa binafite ikimenyetso cy'uko imwe yayifunguye yakubwira noneho akiregeye urukiko ari uko maze kubona kashe mpuruza z'icyo kirego kindi uwo mugabo yandegaga mu karanganwa y'Uvenari bitambona ko ari akagambane n'ubundi hari za miliyoni ebyiri utatanze umvaga tangara kuzabigeramo oya nizigende rwose ngiye ntabwo menyere gutanga ruswa nuko ariko mu by'ukuri nkubwije ukuri ku bintu ukuntu bimeze sinavuga gutera wenda reka twemere yuko ayo mafaranga bayansabye sinyabaye ariko nibuvuze yuko nagomba guhabwa ubutabera igice kana muntu uregu kirego kimwe inshuro ebyiri biri logique rwose ibaruwa isaba shefu gufungura konte irahari ikanamusaba gushyingura ikirego irahari anasubiza anavuga yuko iyo case yabaye close nayo irahari iyo baruwa ivuga ko case yabaye close sobanura ku noneho cya kirego gishobora kubongera kikabyutswa kikaregerwa urukiko kandi cyari cyarabaye transfere mu rundi rukiko cyaterwa na miliyoni ebyiri utatanze ubwo reka bari ko tubyita ubwo nabaye igicucu cyangwa se nabaye ikigwari niba ari ko babyita ntabwo wamenye sinamenye uko ibintu bigenda uko diruzikorwa nuko ubwo mbona rero nta kundi kuntu nabigenza ndavuga nahari reka me akazi umuhesha w'inkiko arangiza urubanza hanyuma nkuko bansohoye mu nzu bambwira yuko ngomba kwemera ibyavuye mu cyamunara noneho nkarega urukiko rwazagira ibyo rwemeza nanjye nkasubirana umutungo ndavuga ni nanjye reka ndebe ko ibyo urubanza natsinze bishyirwa mu bikorwa amafaranga asubira muri normale bakayafungura cyane ko nubwo navuga yuko ntarayerekipera yose ariko hari amafaranga banke hari amafaranga donc banke ingomba yakwishyuje umurengera yanyishyuje y'umurengera nuko ubwo rero urumva bajya bavuga ngo se bavuga bavuga gutse ngo ntabwo nzi gutya umugani ariko ntabwo waburara cyangwa umwana abwirirwe ubona ufite miliyoni zigera mu ijana kuri konti cyangwa kugenda ukitutizaho nk'ibihumbi ijana bwatsi ukayasubizaho n'urugero cyane ko ngo uyabara nk'aho atarayo kuvuga uti asubijwe umutungo wanjye nayasubiza ariko ubundi iyo ufashe amafaranga avuye mu cyamunara yasagutse mu cyamunara biba bivuzaga yuko wemeye ibyavuye mu cyamunara nicyo bivuze ni ukuvuga ngo uko yaba angana kose kubera ko maze kumenya ingano y'umwenda nari mbarimo nafataho ayo nzi neza ko banke yanyishyuye y'umurengera kubera ko mbifitiye gihamya na raporo y'umuwodita akaba ariyo nkuraho asigaye akaguma aho ngaho paka imanza zijyanye na cyamunara zirangiye reka tugere uyu munsi inzu yawe ntuyirimo warasohora gukodesha
hanyuma amafaranga wishyuye banke mbere yuko cyamana ritezwa ayo yaragiye niyo wagujije yego hanyuma ayasagutse ku cyamana 85 nayo araburutse yego uyu munsi kwizera Jolie Claire ahagaze hehe arifuza iki kugira ngo ave muri situation yarimo yumva ari nde wayimukuramo Je nifuza yuko urwego rwa rwo rwose rushinzwe kurenganura abantu cyangwa se kuba rwakumva ikibazo cyanjye nifuza yuko rwandenganura sinavuga ngo ni umuntu runaka kubera yuko umuntu wese ufite ibyo ashinzwe ku bushobozi bwe akoresheje ubunyangamugayo n'ubunyamwuga cyangwa kurenganura umuturage nge ndasaba kurenganurwa n'umuntu wari we wese wakumva ikino kiganiro akumva n'ukuri kw'ibintu byanjye hatanga ibimenyetso hanyuma nkaba nabona umutungo wanjye ntabwo nge ngambiriye ngo bafungure aya mafaranga ko ariyo nkeneye miliyoni 85 amafaranga make cyane ugeranije n'umutungo wanjye banyamugusha nifuzaga rero yuko nabona ubutabera busesuye cyane ko nkimara kwishyura iyo credit kintu kigaragaza yuko ibintu byanjye birimo akagambane ayo mafaranga asagutse mu cyamunara hashize amezi arindwi afunze hanyuma ikirego natanze gihagarika iyo cyamunara kikaba kitaraburanishijwe kandi bakaba baranambeshyeye bakampimbira ibyaha byo kumfunga kugira ngo ntazakurikirana procedure zo guteje agaciro iyo cyamunara kubera ko babeshye yuko nafunzwe mu kwa mbere kandi narafunzwe mu kwa kabiri dusoza hari aho uvuga uti narenganurwa nasubiza mu butungo wanjye ariko wenda nifuza n'ubutabera wenda bw'uko hanarenganyijwe wenda haza inzego zaza kwikirana akarengane kanjye ndavuga wenda gufungwa nibindi niki mvuga uti nubwo nasize umutungo wanjye ariko hanano ndumva makeneye ubutabera nubwo nasize umutungo wanjye nifuza ko ubusembwa nashyizweho na Gashagaza Philibert bwavaho kubera ko icyo kirego yandezemo cyo kwibadarete ngo no kwangiza ibikorwa remezo ngifungurwa bahise bakora inama nk'abaturage ngo bampi imbabazi iyo raporo y'imbabazi yagiyeho kashe y'akagari ibyo byose raporo ahantu yagiye ni gute umuntu wamuha imbabazi ku kirego wamureze bikarangira ukiregeye urukiko na n'ubu ngubu nteze nk'aho ngikurikiranwa kubera ko bagise mu kwa cumi ku tariki 27 z'ukwa cumi umuntu wamuhaye imbabazi ugakomeza ukamurega icyo kirego ukeka ko babikoze kuguha imbabazi bagakomeza gukurikirana babikoze mu buryo bwa nyirarureshwa kugira ngo meze ngire icyo gishasha kubera ko ibyo bintu nk'ibyo ngibyo niba ubwiye umuntu amazina yawe yareba muri mashini agasanga uri ruharwa byo byose icyizere wagombye kuba ufitiwe kiragabanuka kandi ibyo biregurerwa by'ubusembwa ni umuntu abisomye ukagenduka usoma ibintu byose none se nk'icyo kirego Gashagaza yandezemo gifite page 60 umuntu wabona umwanya gusoma ibyo bibazo n'ibi kandi izo page 60 zigizwe n'ubuhamya bw'abo baturage bo mu manegeka bashaka umuhanda w'ubuntu barawubona nk'uko Gashagaza yari yarabibemereye ubu ngubu Gashagaza niwe mwami n'ejo bundi umuhanda barawutashye narafunzwe ngira icyo ubwo busembwa mfungwa kubera uwo muhanda nishyura miliyoni yo gukora uwo muhanda dareta zanjye ziragenda ubutaka bwanjye nabwo barabutwara inzu yanjye nayo birangira igiye ibyo bintu byose ndabihomba maze kubihomba ngira n'icyo cyasha no gutanga uwo muhanda ntizinigize nanatumirwa nk'umuntu nk'umufatanyabikorwa nabibonye kuri ku mafoto gusa bati batashye umuhanda abagizwe intwari ni Gashagaza ni mudugudu na akagari ni umurenge kandi nyamara biri ku kinyoma gera numvaga mu by'ukuri nahagombye kubona nabona ubutabera bakareba bakajya gucukumbura ikintu cyaba cyarabibateye kubera ko n'uwo muhanda bakoze nta buziranenge ufite ubu ngubu bamaze gusenyuka nsobanura ukuntu umuhanda wawe umaze amezi 6 ugasenyuka nyamara hari victime nkanjye byahagaze miliyoni zirenga 500,600 nge nubwo bavuga bati turagusubiza umutungo wawe ariko uriya muhanda ukore mu buryo bujyanye n'igihe unexpropriye bari abaturage umuhanda ugere kuri Kibagabaga nge nabya fondinga ku giti cyanjye ariko tugakora ibintu bifite uburambe kandi nanjye nkabona ubutabera nubwo busembwa nkabukurwaho ubwo rero ndumva ari ibyo navuga ububayeho gute yewe ubu ngubu rero ndakubwiza ukuri ikintu nkeneye ubunona n'amasengesho biragoye kubisobanura
ariko komera komera iyo nkuruye kareba situation ubuzima mbayemo amadeni imbere y'abantu usibye byonyine kuba kiriho kubera imuko imana yabishatse ariko ndakubwiza ukuri ndasaba umuntu wari we wese wabona ino video kuba yamfasha mu buryo ubwari bwo bwose buri financieri cyangwa akankorera ubuvugizi habona ubutabera cyangwa se wenda mukaba mwankereye nk'akantu ka fundraising nkaba mbonye uburyo bwo kubaho kuko no kubona tike sigaye ntega bisi no kubona tike ya moto ni ikibazo kubona tike ya bisi ni ikibazo kubona amafaranga yo kurya ni ikibazo kandi ibyo bintu byose urumva nta kuntu wafungirwa amazi n'umuriro ngo uvuge ngo uzabaho neza fungiwe inzu bayinsohoyemo amafaranga asaguse mu cyamunara barayatwaye barafunze nsohoye mu nzu nk'amayibobo ubwo mu by'ukuri urumva ubuzima mbaye wari ubuhe usibye ko ari imana yonyine ibikirinda umuntu wenda umuntu akirinda gukomeza kwisanisha n'ibibazo arimo ariko n'ukuri ntabwo byoroshye kuko n'umwana avuye mu ishuri ntabwo yiga yagoye umuntu wenda ashobora kumva kwizera Jolie Claire wabaga mu nzu ifite agaciro ka miliyoni 800 akavuga se namufashe iki ko ubushobozi mfite wenda buciriritse ubitekereza bityo kuko abantu bashobora kumva hari ku rwego urimo cyangwa se wari urimo uri umuntu wabayeho ubuzima bwiza wageze ku bintu byinshi bikomeye ku buryo uyu munsi utasaba gufashwa ikintu cyoroheje n'umuntu wenda ufite ubushobozi bukeye ndakubwiza ukuri ubufasha ubwo ari bwose ndabukeneye ubufasha bushoboka ubwo ari bwose bushoboka ndabukeneye ndumva twasoza tugashimira Claire kuba yabashije kugaragaza ikibazo afite ngashimira kandi umuntu wese wicaye gukurikira iki kiganiro kugira ngo yumve akarengane Kwizera Jolie Claire yahuye nako hanyuma kanasaba buri wese nk'uko Claire yabivuze wabikenera akakenera wenda uburyo bwo gufasha Claire ngira ngo wenda ashobora kutexpose nimero ya telefone ariko wenda akeneye ko kumugeraho kugira icyamufasha kugira ubufasha bwe bwose yama nk'uko ari kubivuga njye anyuzeho namuha nimero ya telefone biza ntabwo njye nanyuzwaho ubufasha ariko na wanyuraho ushaka kumva nimero ya Claire ayiguha mukaba mwavugana ukeneye no kumusengera kumugira inama n'ikindi wumva wamufasha icyo ari cyo cyose niyo yabona n'umuganga kuko ngira ngo mubyo akeneye nk'uko abyivugira yagize n'ikibazo cyo guhungabana mu bitekerezo n'umuganga wamubwira ngo Claire ngwino ngufashe byibuze mu buvuzi muri counseling nawe yaba amufashije reka rero mwese mbashimire mbifurize kugira ibihe byiza ngira ngo nk'uko tujya tubikora n'ubundi ibibazo bya Kwizera Jolie Claire imanza zisigaye tuzagerageza kugira ngo abadukurikiye bazakomeze kumenya ukuri kwabyo ndetse n'aho bizaba bigiye bigeze kugira ngo bazakomeze kumenya amaherezo y'iki kibazo reka ngushimire Claire.